Ahantu ndere murahabona, murabona umupira nambaye, APR FC. Kuri iki cyumweru inyaya y'abahizi imaze igihe yaratangiye. Iki cyumweru tariki 24 z'ukwa 8 tubafite amakipe menshi, kandi uri mufana wa APR ntugomba kubura. Brenda, hari ahe makipe? Saa 9 hano kuri Stade Amahoro hazaba hari umukino uzahuza Police FC ndetse na AS Kigali. Nyuma yaho saa 12 hazaba hari umukino uzahuza APR na Azam, akaba ari ikipe izaba iturutse muri Tanzania. Kelly, ni gute umuntu ashobora kubona tike yiwe? Niba wifuza kugura tike yawe, wakanda *662*700*1212#. Amatike yose arahari, ni muze dufane ikipe yacu. Katya, what's the vibe? Niba wamaze kugura tike yawe, duhurire ahangaha Sunday. Umurindi wacu urakenewe nk'abafana, ntabwo wafana uri mu rugo. So Sunday, let's meet here.